Aha ni mu kagari ka Musheri mu murenge wa Musheri mu karere ka Nyagatare. Abaturage baravuga yuko ngo bahawe amatara yo ku muhanda bazi ko bagiye gukira bimwe mu bibazo bahuraga nabyo birimo nk'umwijima. Bamwe mu baturage baganiriye na Goodrich TV bavuga ko ngo kuva aya matara bayahabwa atari yaka na rimwe. Twagenda turara nk'abandi bose. None se ubu ngubu iyo tugiye mu muhanda tugenda dusitara, inzara zavuyemo, abakecuru ni ukugenda bamurika, umwe akagenda bagenda gahoro kugira ngo batagira badasitara. Natwe rero turasaba umuhanda Byo ni ikibazo nyine. Amatara ngo bigenda bite? Amatara nyine kuba ataka ku muhanda nabyo biratubangamira nyine, ugasanga nyine umuntu bwije bakaba bamuhohotera kubera nyine buri mu muyobe nyine, ni ikibazo. Murasaba iki? Turasaba umuriro nyine ku muhanda. Mwifuza iki? Nyine hari igihe uba ufite nk'ikibazo ushaka nk'umuntu byihutirwa ukamubura kubera nta network ufite, ugasanga bikubanye ikibazo kandi wenda ufite ikibazo gikomeye. Ni ikibazo nyine, mutukorera ubuvugizi mukagira uko mwabigenza byaba ari byiza. Ibyo bindi. Network, dufite abana bariga ariko ntabwo bajya kuri Network ngo kuri network ngo bazibone, ntabwo zibona. Akenshi usanga twifatira amasheni ya Uganda kuko kubona twegereye Uganda. Twarayisabye nyine aya matara kuba bayashyiramo ntaraka n'umunsi n'umwe. Natwe nk'abanyeshuri iyo tugiye nko kwiga nka nijoro tujya tumurika udutelefone kubera ikibazo cy'aya matara. Ubujura bwo ntabyo nawe urabyumva, baratwiba cyane. Waba uri kugenda nka nijoro ukabona umuntu aragupepeye telefone arirukanka. Aha kuva ku 100 kugera ku gisirikare, ukamanuka ukajyana Nyagatare ukagenda. Mu cyifuzo cy'aba baturage barasaba ubuyobozi ko bwabakurikiranira iki kibazo kugira ngo nabo batangire kwiteza imbere nk'abandi. Ni uko babitera inkunga, ni uko babwira ababishinzwe bakaza bakadushyiramo amatara natwe tukajya ahagaragara. Turasaba nyine ko badushyiraho amatara natwe tukagenda tugera n'abandi bose. Mu gihe cyo twateguraga iyi nkuru twagerageje kuvugana n'ubuyobozi mu ishami rya REG mu karere ka Nyagatare ntitwabasha kumvikana, yemwe twabandikiye n'ubutumwa bugufi ntibarabusubiza. Gusa nibagira icyo batangaza kuri iyi nkuru tuzabigarukaho mu makuru yacu ataha. Abaturage baravuga ko ngo uretse no kuba badafite amatara yo ku muhanda no kubona amarezo bigorana. Ni network, ubu tugiye gushaka indi telefone Airtel kubera ko Tecno dutunze nta network, umuntu aduhamagara akatubura. Urumva nyine ikibazo cya network nicyo. Iyo umuntu aguze data zirinda zishira nta network, ari ugushakisha, umwe akajya gushaka umunara ahantu uri, ibintu nk'ibyo ngibyo. Iyo umuntu ugiye nko ku mbuga nkoranyambaga, sibyo, umuntu iyo agiyeho akagura data ziwe zirinda zishira umuntu atakoze ibyo agiye gukora. Icyakora cyo ngo abakora ubucuruzi n'ingendo muri aka gace bavuga ko ngo baramutse babonye aya matara yo ku muhanda ngo bakwiteza imbere, ndetse kandi ngo n'amasaha yo gukora bakayongera. Tuyishimire Patrick, Goodrich TV mu karere ka Nyagatare.